Ndapfuye, dore icyavaho, ndapfuye. Ndapfuye, ndapfuye. Kizwa n'amaguru biranga, akizwa n'amaguru biranga, aza kwiyahura. Ndiyahura, Mana yanjye Yesu Kristo, wala akbar. Muhammad Rasul. Muhammad Rasul, zose zitabarije icyarimwe. Ikimanutse ntabwo gisanzwe. Nyagasani, do dore isura imbe nuko ni shitani. Uyu yarikanze, kandi mwibuke shitani ntabwo ari kubona neza, nubwo yavuze ati uyu yagiye masasu hejuru, nashe hejuru, kirarakara, kirarakara. Iyo mu gihugu uri kutsa kure, hano hari uwari wasaze ibye, hari uwikaragaga iby'imihanda, uwikaraga imihanda mu bye nawe yarikanze, byaramuri ari ukuntu ibintu bikurenga. Nyagasani, hey! Dore uburyo kimureba tu, do, hey! Ni kinini, ni kirekire, ntabwo gisanzwe, yarikanze.